Muraho, muraho, njyewe ndabashuhuje mwese. Uyu munsi njye ngiye gusubiramo ibintu twize ejo hashize. Twize ururimi rw'amarenga, amagambo harimo mbere, ushobora kuvuga uti mbere, mbere, nyuma, mbere, nyuma. Yego, nibyo ni ukuvuga ngo ejo, ejo, ntabwo fata ngaha, ejo, ejo hashize, cyangwa ejo hashize. Ubu ngubu ngiye kwiga amarenga mashya, harimo imiryango, imiryango, kuvuga ngo fa imiryango. Umuntu wize alphabet biroroshye kuvuga fa umuryango. Umuntu kwiga amarenga alphabet ntayo ntabwo yabishobora, agomba kwiga amarenga alphabet, nyuma akiga imibare mu marenga. Ubu tugiye kureba imiryango, harimo papa, ukora kabiri, papa, mama, sogokuru, sogokuru, nyogokuru, nyogokuru, umugore, umugore, umukobwa, umukobwa, umugabo n'umuhungu ni kimwe, umugabo, abana, abana benshi, benshi, uravuga ngo abana, aka kaboko ukajyana hirya, aka ngaka ukajyana ahantu ufite abana, umwana, umwana umwe, ushobora kuvuga uti umwana, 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 abana. Ibyo ikindi uvuga ngo brother, umuhungu wa, mushiki wa, mushiki wa, ushatse kuvuga ngo sister, sister, sister. Gutya wise gutya ni abavandimwe, the same, bimwe. Kuvuga ngo mushiki wa, ntabwo ugira kenshi, mushiki, mushiki ushobora kugira kabiri, kuvuga ngo gutya cyangwa gutya, mushiki wa, sister, brother, umuhungu wa, umuhungu wa. Njye ndatekereza nibyo ngibyo twize ejo hashize mu ijoro. Njye ndabashimiye cyane mwese mwakurikiye videwo yanjye. Thank you, ndabakunda mwese. Bye bye.